Araboneza ikiganza rwose gisoza amasaka Kagugu, tubishimire. Akarasisi ubundi ni kamwe mu guhuza ingendo ukuri yageuka. N'ururimi rw'abandi polisi bashitura rwose. Niyo mpamvu nakubwiye ngo za rubanda impande iyo zirwaye kandi burya nta mushyira urwara rubanda. Akarasisi ni kamwe Gerard mu bintu bya siporo dukora, kaboneka muri tekinike ya jiya kandi gatuma umuntu abasha kumva neza, agatega n'amatwi, akagira n'amagara mazima. Akagira n'amagara mazima. Eri n'abayiti yarabivuze. Yarabivuze. Aba ngaba Yego yego. N'igituza burya kijya gikora. Munizi ikiganza rwose dushimire ambasada Kagugu. Ngo one two fast, bagenda neza cyane, ariko ntabwo wabibonye ngo nabyo birakora rwose. Munizi ikiganza mushimire aba bantu bayobozi bakuru. Bavuga bati dufite byinshi, reka tubasezereho, tubasezere namwe mubashimire. Akaryoshye rwose. Gakomeze kugeza kuri 21 ndetse na 24. Aba bamaze kuba abayobozi. Ukwiki match bagenda neza cyane. Yemere ntawe rwose munize ikiganza rwose aba bambasaderi tubashimire niba nta mushinga ufite shima Imana rwose. Iki cyiciro udacyaye nawe bakate neza cyane. Ngira ngo mwumvise ibyo barimo baravuga ngo ni indimi hano, ni indimi za zindi. Ariko yumvishije komanda Gerard ati tije indimi, nanjye ndavuga nti iki cyiciro munize ikiganza rwose twongera tubashimire. We wani purisi Imana umwana bakata neza bahindukira. Iki cyiciro ni kimwe bakata nyuma rwose. Akarasisi ubundi gatuma dukora siporo za rubanda impande zikaguruka. Iyi ni ambasaderi, ni ambasada, ambasada guhera ku myaka 11 hano havamo n'abayobozi bakuru, abavugizi neza cyane babasuhuza rwose. Munize ikiganza, iri vuno ni iry'intara. Uyu mukobwa watewe ntabwo nari nzi ko azi kuvuga, ariko bose babonye komanda umwana wawe ntajyana muri iki cyiciro. Ishuri ahangaha yasigaye, tubashakira mwese kwinjira muri uyu muryango. Bose bavuga bati dufite byinshi, ati dufite byinshi nk'abambasaderi. Munize ikiganza tubashimire, tubashimire rwose. Twakire n'ikaramu y'abambasaderi niba ihari.